Hello ndagusuje kandi nkwifurije igitondo cyiza wahisemo gukurikira Talk Sport TV by'umwariko uwo wakoze subscribe kabisa nawe ugiye kuyikora none kabisa reka nkubwire ngo igitondo cyiza kandi nizera ko weekend yagenze neza muri rusange igitondo nk'ikiroro katubabwire ko amakuru imikino atubazanira tukatubazaniye ubucukumbuzi ndetse nibivugwa ku mukino wahuzaga ekipe ya Kiyovu Sport ndetse na ekipe ya Gasogi United ari nako kandi turibuze kureba ku mukino wahuzaga ekipe ya Rayon Sport ndetse na ekipe ya Musanze imikino yombi ikaba ikomeje kugenda ivugwaho byinshi cyane bigiye bitandukanye by'umwihariko ariko kubijyanye na match fixing cyangwa se no kuba iyi mikino yaragurishijwe muri rusange ntuje kure rero kabisa reba neza kwakoze kuri subscribe kugira ngo tuze kubana gatanu kuri gatanu hanyuma reka duhere ku mukino wahuzaga ekipe ya Kiyovu Sport ndetse na ekipe ya Gasogi United umukino rero ukaba wararangiye ekipe ya Gasogi United itsinze ekipe ya Kiyovu Sport ibitego bitatu byose kuri kimwe uyu mukino rero vice president w'ekipe ya Gaso ya Kiyovu Sport akaba mu byukuri yavuze ko uburyo cy'ekipe ya Kiyovu Sport yatsinzwemo uyu mukino nawe ngo ntabwo abwumva neza ngo bishoboke cyane ko ari icyo bita match fixing perezida w'ekipe ya Gaso ya Kiyovu Sport rero akaba yitwa Mvukiye Venari ku munsi ejo ubwo yaganiraga n'itangazamakuru akaba yamaze kwemeza ko uyu mutoza Andre Rondel utoza ekipe ya Kiyovu Sport amaze guhagarikwa mu byukuri ariko akaba ataremeza neza ko yahagaritswe burundu gusa akavuga ko arimo gujya kineye cyane mu faranga mu byukuri cyangwa se mu byo babashoye muri ekipe ya Kiyovu Sport hanyuma amakuru dufite mu byukuri nkuko nanone kandi uyu vice president wa ekipe ya Kiyovu Sport yabivuze avuga ko iburuseli bamaze kwabakira kabisa abenshi ngo bari buze kugenda bagura imiturirwa bitewe nuko uyu mukino wa ekipe ya Kiyovu Sport kabisa ngo bari bawubetinze ari benshi cyane kuko ngo Kiyovu Sport yari kubiye kabisa Gasogi United yari kubiye umunane kose abenshi rero bakabifatanya mu byukuri ngo no kuba ekipe ya Rayon Sport nayo yatsindwaga na ekipe ya Musanze kuko ngo iba bagabo bari bamaze kubakora icyitwa kombinasiyo cyangwa se kugura ama ekipe yombi yaba ekipe ya Gasogi United ndetse na ekipe ya Musanze ngo ku buryo odi kabisa ngo yariri hejuru cyane ngo biza gutuma rero mu byukuri ngo barya akavagari k'amafaranga menshi cyane bati iyi yari match fixing cyangwa se imikino yari yamaze kuba igurishwa kabisa nta kuntu ama ekipe yari gombaga kuba yakwikura kuri iyi mikino abenshi bakiperezwa rikaba ryatangiye gukurwa kugira ngo baze kumenya ngo ese itsindwa rya ama ekipe byatewe n'iki cyangwa se iyi match fixing yaba yakozwe ite ariko nanone bikavuga ko by'ukuri hari abayobozi bamwe na bamwe bagiye batandukanye muri ama ekipe mu by'ukuri ngo babyihishe inyuma nubwo iperereza rigikorwa amakuru rero akemeza ko ngo hari bamwe mu bafite imitungo cyangwa se mu baba cyane cyangwa se bafite imirimo ikorwa hariya i Bruxelles aribo ndetse mu by'ukuri ngo baba banakora muri ama ekipe ngo bashobore kuba aribo baba batumye bari bihishe inyuma y'iyi match fixing y'iyi mikino yombi hanyuma abafana ba ekipe ya Rayon Sport mu by'ukuri bakomeje kugenda bavuga ko batazemera ko uwitwa mu by'ukuri Abdul Karim yongera kuba yabasifura ukundi ni nyuma y'uko mu by'ukuri amaze kugaragaza amakosa menshi cyane ajya atandukanye ku mukino yasifuriyemo ekipe ya Rayon Sport ngira ngo ku busi ejo nubwo bavuga ko mu by'ukuri ekipe ya Rayon Sport yabatsinze bakajya Musanze yabatsinze bakabyemera ariko mu by'ukuri ntago bakwirengagiza ko hari amakosa yakagombye kuba yaratahanye atigeze ahana uko bikwiye kuri umukino abenshi rero mu basesenguzi ndetse banakurikirana iby'umupira muri rusange bakavuga ko mu by'ukuri ekipe ya Musanze yakaba yarabonye ikarita y'umutuku mu minota 10 ya mbere ubwo umwe mu badefensive ekipe ya Musanze bategaga umukinnyi mu by'ukuri Onana Ariandre Isombe wiri Onana kabisa agiye kwinjira mu rugo rw'amahina ngo atsinde igitego umudefensive wa nyuma rero bari basigaranye akamushyira hasi kandi ku buryo bugaragara mu by'ukuri amuturutse inyuma Onana ari yamusize ariko icyo yakoze Abdul Karim nta kindi yakoze kabisa uretse kuba yamuha ikarita y'umuhondo mu gihe tuzi neza ko amategeko avuga ko iyo umudefensive yari wa nyuma umwataka yinjiramo mu rugo rw'amahina ngo atsinde mu by'ukuri nta kindi kibaho atarukuma ikarita itukura sinzi rero aya makosa Abdul Karim niwe yayakoze mu by'ukuri abigambire cyangwa se mu by'ukuri habaho kwibeshya kuri we gusa ariko tuzi neza ko nta kindi kiba gisobanuye atari ugutanga ikarita y'umutuku iyi video rwose njye nyikoze ndi fieri mbizi neza kuko mbivuga nk'umuntu wabashe kuba nasogongera ku mategeko y'imisifurire make ashoboka nzi neza ko rwose iriya yari ikarita y'umutuku hanyuma ariko ntago byaje kuba rero mu by'ukuri ibi nabyo ni biri mu byishe umukino
Ikarita y'umutuku uwitwa Ndize Samuel yahawe yo rwose ntago turi buze kwigara uko yarayikwiye, ariko nanone ntago turi buze kwirengagiza ko mbere yuko ayihabwa nanone kandi hari ikosa rye rimaze gukurwa mbere yaho gato cyane, ari naryo ntekereza ko rishobora kuba ryaratumye uyu Ndize Samuel akora iri kosa, kuko imbere yaho gato cyane hari umusifu hari umukinnyi nanone wari umaze gukorereka umukinnyi wa ekipe rasoro ikosa, umusifuzi ntiyari sifura mu gihe witwa Ndize Samuel yari kuri rekarama umupira nyine bawutanga usa na uzije umutunguye, rero biza gutuma uwitwa Nduwayo Valeri akorerwa ikosa n'Ndize Samuel rikomeye cyane, ariko bitewe nuko byukuri nawe yarateye asa naho ahubutse bitewe nuko yarateye atari mu cyerekezo neza cya baro, bitewe nuko arari mu kugenda amanika amaboko asabira ikosa cyangwa se avuga ko habayeho ikosa kuri uyu mukinnyi wari umaze kuba yarikorera umukinnyi wa ekipe ya Rayon Sport. So ibyo rero nabyo bibiri byagiye byica umukino, ngira ngo mu yukuri abafana ba ekipe Rayon Sport bati uyu mukinnyi uyu musifuzi rwose bishoboka cyane, ndetse nuko bagomba kumwikoma kuba atazongera gusifura match ekipe Rayon Sport bitewe nuko mu yukuri hakomeje kugenda hagaragara ko atigera yisifura na gato neza habe naka na gato, ibakana bisanisha ku mukino ekipe Rayon Sport yigeze gutsindwa na ekipe ya APR, nanone kandi uwitwa Eritsenzinga Ruvumbu yakorewe penalite uyu musifuzi ntaze yitanga byose ramakosa akagenda terateranwa, ndetse mu byukuri ahuzahuzwa bikavuga ko atazigera sifurira ekipe Rayon Sport habe naka na gato inshuro nimwe ngo abe yayisifura neza. Hari namakuru ku munsi w'ejo ngiye rwose nk'umuntu arubere kuri stade yavugaga ko abafana ba ekipe Rayon Sport ngo bashobore kuba baratwikiye umutoza uyu musifuzi imodoka, rero sinzi niba koko ibivugwa ari byo nibyo numvishe kabisa ku munsi w'ejo bijujurwa, mu byukuri ngo bishobora kuba byaratumye uyu musifuzi afata ibi byemezo cyangwa se binatuma agomba ngo kutazigera sifurira iyi ekipe Rayon Sport neza habe naka na gato. Ese ibi byabayeho iperereza ndetse n'icyukumbura ndaza kugenda ndikora ndebe koko niba barigeze kumutwikira imodoka, ese nibi bibi byarabayeho ubundi ni ryari koko yazasifura iyi ekipe neza muri rusange. Gusa ariko nanone kandi ikindi cyumvirizo nateye kabisa na makuru nagiye nkura mu bafana nuko ngo ekipe Rayon Sport abakinnyi mu byukuri ngo bamaze iminsi badahembwa, aya akaba ari amakosa numvishe abafana bagenda basinshinza retired cyangwa se Uwayezu Jean Fidele kumara iminsi adahemba aba bakinnyi, nabyo ngo bishobora kuba ari mu myitwarire cyangwa se mu bintu bimwe mu byatumye aba bakinnyi batitwara neza, kuko bakibaza ngo ese uwitwa Paul Were kubera iki atagaragaye kuri uyu mukino, kubera iki uwitwa Ikimasa Musa Kamara atigeze agaragara kuri umukino mu gihe byari byagaragaye mu gice cya kabiri ko uwitwa Musa Esenu yari yananiwe. Ibi byose bikaba ari bikomeje kugenda byibazwa n'abafana, ariko nanone kandi bakanavuga ko uwitwa Rinyigo Francis Irindi kosa yanakoze ari ukwicaza Breze mu by'ukuri ntamushyire mu kibuga, mu gihe uwitwa Ngendahimana Eric yari yatangiye mu kibuga hagati kandi atabimerita atari n'umwanya we, dore ko uyu musore akina muri ba myugariro. Urumva ko ibyo gushinja aba bagabo mu byukuri byo ni byinshi cyane cyangwa se amakosa yagaragaye ku munsi w'ejo ari menshi cyane kuri uyu mukino. Gusa ariko nubwo ekipe Rayon Sport yatsinzwe ntago bikuraho kuba yagumanye umwanya wa mbere, kuko n'ama ekipe bahanganye rwose ntago yigeze yitwara neza muri weekend, aho ekipe ya Police yatsinzwaga na ekipe ya Gorilla igitego kimwe ku busa, ekipe ya APR imanuka ihuye inganya na ekipe ya Mukura ubusa ku busa, ekipe ya Kiyovu Sport nayo uzi byabaye nayo ikaba ya tsindwaga ku munsi w'ejo. Ubu rero hateganijwe umukino ekipe ya ISO Kigali ibuze gukina na ekipe ya Marine, ubwo niramuka itsinze nayo iraza kugira amanota 20, ubwo nidatsinda nyine irigumanira amanota 17 inakomeza yiberiyo hepfo mu mashyamba cyangwa se mu bigori ari kabisa. So nuko bihagaze rero reka tuze kugenda ducukumbura turebye ibuze ko abigezweho bigenda bivugwa. Amakuru y'imikino turaza kugera tuyagaruka kuri Talk Sport, nkibutse ko niba utarakora subscribe nicyo giye ngo uyikore kugira ngo ubane natwe kabisa mu biganiro by'abakuru y'imikino bigiye bitandukanye. Mukomeze mugire umunsi mwiza kandi Imana ibarinde. Bye bye. Sobe kwa itaye ku ishuri ndetse na waraguze ubwo noye arayitaye.